independente se engancha en el tiempo. La banda es muy acomodada, pero yo creo que es bien. Mbere nikoresha ibiyobyabwenge nta cyerekezo nari mfite, numvaga nyine ko ari bwo buzima, numva nyine niyo mahitamo yanjye. Nakoreshaga itabi bisanzwe intore, nakoresha urumogi, ibi n'ibisindisha n'inzoga. Kimanza zagura n'umushumba aratuganiriza, numva ko ngomba guhinduka, akajya akomeza twigisha tubwira ibiyobyabwenge, numva nakurikiza inama ze ndabireka ndahinduka. Mu guhinduka, maze guhinduka nyigisha umwuga, kandi umwuga natangiye kuwukora utangiye no kuneza imbere.